ubwo muvuga Yesu kimwe Imana ishimwe cyane rero kamuhanda ndagukunda kandi ndakwemera ija gye cyo nkundira kamuhanda nkunda kwa umugabo bivuze neza ati nuko ahora seka kamuhanda iyo mubwiye icyawe icyara kinaga gafata icyawe rwose Imana ikuhera umugisha muhereze n'inka tugende mze urayisaba se wowe Imana ishimwe cyane rero bene data kamuhanda uyu nguyu nabanje kugitinya ndagitinya ariko rero bene data icyo nyitinyicyo nahuye n'icyoha cyo muri rwenenge y'ingikizuba n'ibindi ariko inyugi y'icyo imana yambwiye ngo witinyicyo kamuhanda reka niyo kuvuga nakwente mu izina rya rango rwe yabare kananga mumera kazindaro akira kazindaro Isaac Pastor Isaac tutegira hafi murakoze amazina nayo ni kananga kanote nanjye nshimye imana kubw'ubukwe bw'uyu munsi bw'umwana wacu kamuhanda nanjye mbaje kugushimira aho imana ndahari uyu mugabo rero ni murumuna wanjye nangwa se ni mukuru wanjye ni murumuna okay uyu mugabo twabanye muri iyi si Sylvia ni umugore wacu ariko Sylvia tugapfa ikintu kimwe akamwita George akanyita kananga inka nendaga no kwiha Sylvia ariko reka ndeba kamushaga cyane yanga kugutsinda none rero ndashima imana kamuhanda ko turi mu birori by'abana bacu ariko rero ndashima imana yuko wowe wantanze kumenya uyu munsi turi mu bidara by'abana bacu Robati nawe na gahinjari n'abandi nkuko twaragiye iki kibere niko mwantanze gushaka ariko iyo uyu munsi iyo mushingirwa nanjye mba nise waba bana ejo bundi wansabye ko nguhe imodoka ikajya kugushyingirwa nayiguhaye nagutwerereye nagarutse ikindi nguhaye inka Yesu abampera umugisha urakoze ariko kananga wawe waramumishe waramutwaye kandi warushye uwanjye mbere Isaac Uwiteka ashimwe shime Imana ku birori by'abana bacu batashye ubukwe abayobozi ba leta mu nzego zitandukanye mwese igihe nkuru nziza igera hafi abakwe bacu badushyingiye Imana ibahereze umugisha kamuhanda nagushimira rwose nk'uko bavuga umwana wawe kumukorera ubukwe bwiza nk'ubu abayobozi bagushyigikiye barahari bari hariya hepfo ariko mwanejeje mwagize mutya mu nkuru yo ngo ndi umwega ngomba kuba umwega none ntatinze kamuhanda ibi bintu n'inka zabikoze guhaye inka rwose murakoze mwese igihe nkuru nziza igera hafi araza gukurikirwa na by'abashaje hanyuma by'abashaje nakurayo abadahemuka family friends be mwitegura Imana ishimwe amazina nayo ni mwese igihe nkuru nziza ni data murugo umuntu umukwe mpagurutse gushima Imana kandi mbimaranye iminsi numva nsenga nkunze gusengera mu mutima nangwa mu magambo nk'abiri gusa nkumva birakoze maze iminsi nsenga ngo ubukwe bwawe George bube none bwabaye Imana ishimwe ndashima Imana iturinze George ikagushyita kuri uyu munsi mu bukwe bw'umwana wawe Imana ishimwe ishyize kuri uyu bukwe Imana ishimwe yabarinze no mucyara wawe Imana ishimwe okay rero ndashima Imana mu nshuro nk'eshatu George ndagukunda neza ndagukunda undi muntu ibintu nka bitatu byo mukundira ufite uramutse umuntu ufite kasimayiro kandi mu muryango wanyu wose rero ndabakunda nicyo mbakundira ikindi cya kabiri nkunda kunkunda kudukunda natwe mu muryango wacu wabanje data inka umpera umwana inka yaje kureba aje kureba sekuru urayimuha ari incuke ibyo ndabigukundira urongereje ubundi inka gusa ntayigusabye ariko urandeye umenye ngo ndi umwana wawe neza inka numva ndabikunze ariko ubwo umuntu utagukunza yaba ameze ati Imana ishimwe ndashima Imana rero yabikoze ndagushimye mushimiyeho Imana yabikoze Imana yibare reka uwatumye umukwe muri urugo natera intambwe buhora atambuke dutange inka n'ebyiri okay tambuka by'abashaje vayibuvuga
Mchara mwese janaba yigira hafi muhereze ka mikoro bavuga by'abashayisha mudama bagira hafi tambuka dutangi nka George reka dukore dutye inka mfite inka zawe byiri iyo wahaye muhungu wanje niyo wampaye reka muko mukobwa waguhinga ngo hahe inka tumwe base urakoze imana igumugishe urakoze ibare imana ishimwe amazina ni yayo by'abashayisha living ndi muri umunandamira kamuhanda ni inshuti yanjye turaturanye koko nkuko ndamira yavugaga kamuhanda waje aha ngaha mu 2000 ariko duturanye neza tugendanye neza tuhanye neza nangu ikintu nkundira ni kimwe abantu guhana inka mukaga ari na ugobeza undi kamuhanda imana igumugisha ntabwo bangobeje ni ukuri naguhaye inka zanjye nawe inka zawe iwanjye hariyo mukaga zawe aha hariho mukaga icyo ndakigushimaho abantu benshi ntabwo bagikora bakunze kugushika hagati bakaburana ariko kamuhanda imana igumugisha kugumana nawe neza tugahana neza tukagwa draw n'ubu tukaba tugihana ndakigushimiye mfite inka ebyiri ntabwo navuga ngo tugume duhana twenyine umucyara wanjye ntabwo ahari ariko yahaye umucyara wawe nanjye nkuhaye inka urakoze urakoze kamuhanda baragusurira barongo niba utari ababyara ugira ubwira yababyaye kera mera mukobwa kazi nkukundira ibyiza by'ukora twarakoranye uri umukwe wanjye ntiwaninya sinagutinya niyo mpamvu naguhaye izo nka zose utaramereza ariko nkuru zizi uwo nguwo wari ukwiye kumpa ebyiri dabo mera mukobwa wavuge vanga uretse igira hariya babafotore imana ishimwe amen ndabanza gushima imana itugejeje kuri uyu munsi imana ishimwe ndabanza gushima imana itugejeje ku bukwe bwa Joji tukiri bazima imana ishimwe ndabanza gushima Silvio ibare kudukunda utubera umubyeyi mwiza Joji ndagukunda nkunda yuko nguterera agasimu ukanyakira umbyinirira imana ishimwe ndagukunda imana ishimwe naravuga byinshi reka mbanze mamagare barumuna banje nabo baze na buretse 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 nime buretse ndaza kubaheza umwanya wabo buretse imana ishimwe amen rero tumweba imana yabare kugusita kuri uyu munsi imana ishimwe George amagambo yanjye ni make ntago njya menya kuvugira ku muzindaro nkuhaye inka urakoze meza kazi bari waburiza bwanje we okay nga meza kazi buretse abadaye mu kanime muretse gato ndibutse bawicaye mutsi ndibutse nubundi mufite isenye zanyu nimushaka muzisubizeyo ndeka nkubwire karinganire na Sani Pastor Ephraim Karegeya okay imana ishimwe amen mbabare kugaruka ku kazindaro ndabanza gushima imana abantu baduherekeje batugiye mu bitugu abagatarama n'umucyara Jessica Muhanda nakubonye uri inshuti yanjye imana iguhe umugisha kubushaha yose uri hamwe nanjye okay urakoze imana ishimwe nibyo kabeyi Godfrey tumusime ko maize kabahigi na Sani Gasasira Samu Robert Rugaga imana ishimwe amen amaze na Sani karinganire kamuhanda ndashima n'abatashyi b'ubukwe bataheye kamuhanda ubukwe imana ibahereze umugisha yebare kamuhanda kanuze ngo ndagukunda rero ijana ku ijana kandi nawe urankunda enda wino kiba mu mfite nkawe ndagukunda kuranicaye ndagukunda amazima y'imana yego na nakunda menye ejo bundi wampaye inka nasanze inyana zawe ziri ku cyanya zirimo iyahumye ndayishaka ndayigusabura yima urambwira ngo iyi ni impumyi nawe ubwira nishyike banjye zareba ubu nishigisha ibyayo bugeze ariko waguye inka bamuye ufite inka Okay, kamere pasta. Kamuhanda nomcyara wawe. Nomukuru umukeje mwa mikyanukana yo nomcyara. No Rwanda rwanyu n'abatahi bubyinyi. Na family yo yishimwe kwefuga batingire. Nayo bazarhanga mnonga abo mu rumugo rhanga akorere keji. Ukugereza mu kamwana wo kubanza. Abana hamagaye muri hehe. Kamuhanda ni mutabani wanjye ubundi aba murumu nanjye ikindi ni umunywani wanjye mbwe ninyenda kwebariza umurimo w'umuhango guhanga akoresa ubwo abashije bazima bakora manye bifuye ratabikora murumo gukwingana gute
umuntu nabasa kuzara abana abure kubakorera umuntu mugoro kwingana guti mbwe ni yabare munonga kushwera umwana we ente niza kugereza umwishiki wanje Sylvia ijan kwereza ente mukazi yabare pastor umwishiki ugu oweshe bakakomoshe mu Paulo ugo mugwambi wengiri kuba mukomo mucyome yashanga mu mujwe bakano mu tatu museho yamwe abiyashangire mba komerwe yabagambire ngiri tumuseho yarokoka Paulo yahirwa tumuseho yabumburuzi wengiri mbona kaba mugamba togo no mwana wange bunazariro mucyome ubwo mwana kamuzariro mu ngiri tingo manyarwanda rwabo nuru akampanda na ruhurura buhurura konka abwengiri sirive yabumushiki wange kamarhanga naye bare bare kampero kamihiji ni wowe kabeyi gasasira bigira hafi yasashimwe cyane kamuhanda imana yibare kukoresha ibi bintu byose wibare kandi kuba umugabo wibare gukundwa n'abantu kamuhanda ejo bundi wantereye isimu urambwira uti naguze itaka inka zirashira uti nawe waguze itaka inka zirashira uti nifuzaga kumpereza inka kamuhanda rero nakabaye nkwereza inka ariko mfite mushiki wanjye uriya Sylvia Sylvia wibare kudukikirira neza ugakora neza kwa kamuhanda okay tetebutse wibara cyane Sylvia nkwaye okay kamera undi kamera kabeyi nguyu niwe batebutse baratebutse ndashimwe mazina ni Geoffrey kabeyi kamuhanda tugutaye ubukwe mukuri wabibonye kamuhanda uyu ni inshuti idahinduka mwabantu bab do turacyari hamwe na kamuhanda kandi uko wamweretse tata rwako twaturanye rwe nenga tugarutse mu kibere na wazamukurikiye none George kamha igira wambanje inka ejo bundi maze gurita kanguhinga uze kongera ico tuguhinga rakose kamera tumusimo rakose mazina ntumusime komaze kamuhanda uyu ni inshuti yanjye Sylvia niyo wambanje inka kamuhanda mbanze inka none agahungu kawe nanjye nkabanje inka good tra good wivari kamera kabahije kabahije nasa niyo mazina yanjye ndubabureshyo kamuhanda ni inshuti yanjye magara kamuhanda ntabwo nduvuga amagambo menshi ngo hahinga very good inga zihari niziruhanya gasasira azu nyitekereje ejo imadoka wanyimye mwirirwa ahangaha nkakerereza abantu b'Imana bangaba ndagusaba imbabazi mbabarire ndakubabariye nge babira avuga ngo nutababara nuzababarirwa ndakubabare mushiti wanyu yasashimwe amazina ni gasasira Samu ndashima Imana kubwo uyu munsi ndashima Imana kubuka bw'abana bacu kamuhanda uri muramu wanjye urabizi umugore wawe ni umucyabakazi Imana ishimwe ndongera gushima Imana kamuhanda aha twatana gitaka ariko iyo nagarutse nanone turatana itaka ibyo nabyo nabishimiye Imana yibo bavaga ahantu ukagira ugendana nawe utagiye wenyine Imana ishimwe kamuhanda hari akandi kantu wankoze ndakemera kugwa ubuvandimwe no kubana neza okay. Kamanda twavushije ijuba cyane umarika inka zawe ndabyemera Imana ishimwe umarika inka zawe uzishyiramo abakozi badasobanutse niwashyiramo n'umwana wawe ngo nyibura njye mushyira uruhande mubwire ni wakanyego izuba ryavuye bigenza utya nutse kabimere bice na bityo ushyiramo abantu badasobanutse ndemera umarika inka zawe ndarazigihimisha ndara ku ijoro inka zawe zitazarumanga kamuhanda tuvomesha no ndavuga ni inka zanjye zizarumanga ariko kamuhanda atazarumanza inka kuko atazavuga ngo nagahari ndabyihanganira imodoka ikabura nkarara ku iriba ryawe ndabyihanganira ndavuga ni kamuhanda akazimarike ariko imvura izava higwe iki nanjye nyisingure none ubu uyu munsi turuhira amazi y'imvura yadushyiriyemo kamuhanda Imana ishimwe ndagushima Sylvia wibare kamuhanda turamushimye ariko se wubatse urugo wenyine nawe wararwubatse yesa shimwe Imana ishimwe cyane ikindi ni kiheze nguhaye inka kamuhanda murakoze mereza kazindara wa mucyabawe kamuhanda mbanje kwiteshereza ariko reka ngamuhamagare ka kunini nawe guhereza inka ibyo noneho bishire okay bayo ka kunini afunini bayo imodoka ikirebera nanjye kugura imodoka amazina ni ka kunini gataguza nka buri munsi kamuhanda ngushimiye hi Imana igukoreye ubukwe nokuri ejo wanereye isimu
ese muyanasa ni maze gukunanira ndakubwira ariko bibare kubwo kumbabarira nkuhaye inka itari mumenya ngo tegereze imvura igwe imvura nage gwaninga Gamereza akazindaro kanye gahereze mareka nkuhamagarira na mushuti wanjye guhereze ngwino hano Fred ngwino Fred Sebadende okay okay mere musaza bavuga nyuma nishimwe gasasa ndere mwene wanjye nange umutima wanze kamuhana kubanje neza unyitura neza mushuti wawe nta hari yatashye uko kinoni buremezi ariko kuri uyu mwanya numva ngize umutima wo kugwinka amen amen okay neza Kamere Sebadende nguyu. Mwana shimwe. Amen. Amazina ni Kalisa Fred, irindi ni Fred Sebadende. Sebadende ni data wacu ni butorogo. Uvuya, uvuya ariwa. Ndashima Imana yuko ndi mbukwe bwawe. Kakunini ni nshuti yanjye. Namubanje nka ayibanza data nyibanza se ejo bundi aranyitura yanegetse kugwa inka nkwahe inka data afite inka wa munyarwanda. Ukuze. Mana ikugirire. Uvuya James wasi wa Fred bariwa. Nende mbarara. What you said, okay? Mera. Bantu wa katonda mwena, abali wanumbani liza musanyo lien susu, muganda wange kamuanda, wewe ya kuwela muntu wa bantu wa nangi. Nine sanyo lienda bantu nwa saidi, nine saidi. Yasana manweri. Nine sanyo lien susu, muganda wange kamuanda. Ila kamuanda mukama kongere mchisa, ni muramu wange, Webale tuzalira omwana omulungi atulaze kusanyu mukama kumpere mukisa kamuhanda webale kubera omuntu amazima webale kubera muntu wabantu bino bobera ngotoli muntu wabantu kino tokituka ko mukanda wange tugenda kwaze kirala banange erinye dala toliyogedde nze enaremu okay boya inare enaremu oye ngasiba uri abaye enaremu obude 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 Okay. Kamuanda, yeah. waso kente, yeah. ne mto wange Bosco, jango mbude nte chije tuino kwa kamuanda. Katuono mzinda ragira yogira, katuona gira yogira. Adako gira, kakati, yangua. Okay. Mto wange angambie, mpe kamuanda nyane ri ya manye. Ne kamuanda, mwono ne nyane yo. Ojana wavuka wavidi, kubange inzo kukubichigo, nota wanyo kutandawa. Uno, uno mwari. Amana ya chishime. Amen, katukumbe. Amazina nyitwa Foyiro Emmanuel wa Yonisani. Kamuanda nisutia anje chane, nanje ndamukunda, kamuanda mwainga, nuva mbukwe. Ngoba mwita Foyiro ngo nwa Yonisani yego amanyago yani tubure burungi bawandika bawandika amanyago amazina nyito Foyiro Yonisani karara Foyiro Yonisani jikarara okay okay ndage bana sanso bala ba tujja kolesa Luganda kubango lunyanda lwavuze nyo ndage bendeto loza amaso ninesanyu lingi Olwa mkwanu kwa eka muhanda. Ate ni mdechi wanjala na laje. Mulabe kwa wano kubaji njizo utadamu mulaba. Mureka jie mpola mpola. Kwa tuja kwetu alo mkolo guwabana bafe. Kuzi kwena yani ya soka. Wamu wenume uwe ya kuwa. Nzena musoke. Katonda wangu. Nzena musoke. Nanziliza bulunji mchitiwe. Chitali mburi anka ya wadestani yenda. Okay. Tugene tugene. Chiwari. Chiwa jauyo. Akadie mureka tamule mpola mpola. Aha. Yebare. Akati bana basebo ne banyabo omukulu ono gwe mulaba gwe bayita Chiwa wamune muganda we kamuhanda. Basajja bantu balamu batya Katonda bamuwese kitibwa. Wamune abaana bafe mulaba batulese ku mukolo gwabwe era nsaba mukama Katonda abongere omukisa n'omwoyo ogwo gutya Katonda bazaala abaana nga bali mu ddiini. Good. Akati nange kamuhanda muwadde ente kubanga namukwasete nazi tulunda bulungi tewali nemu yagamba nti ataja ajibuza buzizza kati muwadde ente muluvanyuma lwebyo n'abaana bajja kulabirako omukwano ogwo ekyo mukama yakinyamba amina good mana shimwe
Wibara kamuhanda uyu munsi ugize amavuta y'inka wo kanyagwa we. Wibara gukorana n'Imana. Zari zagiye netema ariko ubu ndumva nashyushye. Reka abantu baguhereza inka wo gacwa we. Imana ishimwe cyane. Amazina ni Gasana Manuel. Kamuhanda ni inshuti yanjye. Uyu mugabo namubyirukiye uruhande ujyudo. Twaturanye mugenzi 92. Mubyirukiye uruhande mukuru ruhande. Abo mugabo muzima. Ndagukunda wakagirije ijawe. Uyu ni umugabo utiba, ni umugabo utabindyarya, ni umugabo udashikura. Ni umugabo uturanye neza. Wibara kubwo kurokoka neza. Speech zo tuba tuvuga mu ikanisa. Reka tubivugire naha. Okay. Twebwe turi mu ikanisa tuvugiramo ibyacu. Ariko kamuhanda wibara kurokoka neza. Wibara kugira inshuti. Wibara wa mwana we. Umwana waramwitanda nge mbarebera abahungu bawamenya. Tumwebaze. Wibare. Mukunde so. Umuntu yakunze umubyeyi niho dukura umugisha. Ijambo ry'Imana ravuga ngo Bible iratubwira ngo izadukura mu mukungu twicaranye n'ibikomangoma. Wowe bari kwica n'ibikomangoma. Uribuka cyane na mukaga, cyane na mushanju. Aho ukuntu bigenda byameze, wowe bari gushaka inka. Wowe bari kuba ku rugo, wowe bari gushyiraho umuryango. Wowe na majye menye mwatubere ba masada. Ni mwibare. Imana baherezo umugisha mwakagira inkamwe. Okay. Muhaye inka menye. Urakoze. Imana iguhereze umugisha. Utunge bigo kurushuge. Okay. Aha. Nimo kajya mwibutsa abantu by'inyuma kuko mushobora kwibutsa umuntu ibihe by'inyuma kihe bagapfa. Umuntu abera bitambutse nimo kajya mwimusubizamo. Abadahemuka group ndabakiriye muraza gukurikirwa na organizing committee. Abadahemuka family friends. Chairman Mutsinzi ngwino. Nabonye kamuhanda hanga bamushima ko acuruza neza, ko akora neza. Ngiye kwendeba ahuje neza na Kananga bakinaha. Ndavuga mani cyama Kananga na kamuhanda bagashingirana nkareba umwana wabo. Ashobora no kuducururizamo n'ibidara byo twicayemo. Imana ishimwe. Ndongera kubaramutsa mu izina ry'Uwiteka. Amazina ni Mutsinzi Gemusi. Ni jyewe umuyobozi w'abadahemuka family friend. Aba bantu bose bo mureba bashyize mu bwizere kugira ngo mbayobore. Imana ibongere umugisha. N'Imana nayo niyongere kumereza umugisha kugira ngo nyobore neza. Kamuhanda n'umwe muri bamemba bacu. Nawe vayo sebo nubwo ibirori ari byaba ari kuri memba. Twacemo kugira ngo abamemba bose, memba nagira ibirori, tube duhagararanye nawe. Twaciyemo nk'abamemba, memba nagira ibirori kugira ngo duteranye miliyoni 2 n'imitwaro 8. Imitwaro 8. Turazifite kamuhanda, George n'uzifite nazi guhereze nka sekuritari. Izo ni sene zacu tugufashije nk'abamemba. Urakoze. Nuko dufatana, nuko dufatanya, nuko muri kimwe cyose. Okay. No mu birori, no mu byago, nuko tuba duhagaze. Turabasaba namwe kugira ngo ushoboye kugira ngo arebe yuko dukoze ikintu kiza nabo bakora ikintu cyabo. Twara stop inzira ngo tucyongera dufite abantu 26. Turiguriza isene ni zacu nk'abamemba ntabwo ziragwira kugira ngo tuzihereze abandi, ariko niyo programu turimo. Turashakisha kugira ngo tubone isene nyinshi namwe tubagurize nk'abantu baturuka hirya. Imana ibongere umugisha abamemba. Ushaka kuvuga sigara aha, udashaka kuvuga nagiye. Abenshi bari bavuze, abenda kuvuga bavuze, ariko umva ashaka kuvuga na sigare. Gusa jyewe ikintu cyo mbashimiye nuko mutanze isene nkaba ningize icyizere ngo balance yangira bwo. Irahari humura. Nubwo yabidahari jyewe ndahari. Kamuhanda ndagushimye. Kamuhanda wibare kumbera murumuna wanje mwiza. Kamuhanda bamwita buri je banyita kamuhanda. Abantu benshi bamamagara kamuhanda nkitaba naremeye. Tuba turi mu Gatare hakaza umuturage akansaba urwandu. Njagare baruwa. Nkamenya ngo ni kamuhanda nkamushaka hari nkamumufasha. Uzanye balance. Sinjya ngaruhise ni nyuma za kamuhanda nani byagaruhise ne zanje nyuma ababizi ngo ni zanje. Kamuhanda ndagukunda nshuti ya George. So wowe George ndarira mfite George wanjye wundi. Okay, dafite n'abandi. Kamuhanda wibare kumbera umuturanyi mwiza. Wibare kungendera neza. Wibare kunyobora. Nanjye ndakuyobora nshuti ya George. Kamuhanda wibare kundi inyuma. Wibare kugira ngo tugendane neza. Wibare kunsigarira inyuma. Nkakurushya. Mbane mbane nahari nkabwira nyohereza umwana nkamire akankamira.
ngira umwana wawe nkunda wagiye hanze muhaye inka kandi cyoje mu gitondo usiyakire arabyumva urajya gucya yakwegereye nashize misene ngo babyumve nasashimwe cyane awiteka himbaswe ntabwo nzarambirwa kubivuga kuko nabihawe n'Imana amazina baranyita Bwana Kazora Kamuhanda naje gushyingira kandi naje no kukubwira ayandi magambo njyewe njyana n'umuntu udahemuka jyewe njyana n'inyangamugayo na gurupu mwarayihinduye ari inyangamugayo kandi none ndumva mwarayishyize mu rwatoro yesu ashimwe cyane uwiteka ahimbazwe twari tutarahana inka ariko nari nkikubaririza uzi ko ibintu byamaze kuntabukaho nkagenda nkazana tractor ngashyiraho hampusi imigunguzi iracyahari ahubwo uwo ngiye ngasabira inka bakayimpereza oya nyiturutsa ruguru igataha ntabwo nakuraho ibintu nanjye byo nashyize ntabwo ndi umuswa none zo bundi nagiye Gomba namaze kukubaririza mbwira umusaza hari umwana uri iyo ngiyo nawe ni inyangamugayo mu bantu bo tubana ati niba uzi ko atazakurushya niba uzi yuko umuhaye inka akazayimenya ko ari inka ntayijyane mu bizinesi ati genda umumpere inka ariko nuyitomeza bizakugora none vuba nguhereze inka ngusabye kutazayimenya amazina ni Bwana Kazora urakoze James mutabutse mwebwe nta kibazo amazina ni Moses Karakure Kamuhandu ni inshuti yanjye vuba nguhinga very good ibindi nibyo kikamere Robert Jeffrey nako amazina ni Jeffrey kwetsa kamuhandura inshuti yanjye ndagukunda cyane umutima muzima wugira imana izaguhereza umugisha n'abana babo wugire muhaye inka mushuti wanjye good kamere rutwa amazina ni rutukurara nka buri munsi ndashima imana uteka tetse ndashima imana irinze urugo rwa kamuhanda ya naro William kamurindira abana n'umugore mushimeho imana kamuhanda ndashima imana ikurinze ndashima imana iturinze ikarinda amago yacu ikarinda ababyeyi ikarinda abana ikarinda n'abagore munezereweho kamuhanda mazima kamuhanda mu magaranye ndagukunda nkukundira ibintu ibi ukuri no guseka nkuhaye inka very good uyu musaza organizing committee mwigira hafi bayoboye na chairman no mani imana ishimwe amen Imana ishimwe cyane idushyize kuri uyu munsi twari turi aho ngaho dutegereje kandi kamuhanda wibare wibare cyane ndetse kubanza gushyika henshi wibare cyane kubana n'abantu kuri abantu bose bari aha ngaha ni ku bwawe nanjye mba nazanye n'abantu benshi ariko bo nazanye ho ni bakeya ariko barahari chairman organizing committee twagize ubukwe iwacu busharaho ariko Imana ishimwe cyane buriya bavuze ko ushobora gukora na shobora ndakwereka warakibaze ravuga ati kashake aha bugufi ntagize ibintu bibare bibare mwibare no kureba mwashatse neza bibare bana banje Imana ibaheze umugisha good namwe abadushyingiye Imana ishimwe cyane mwibare mwibare cyane ndabareba bonzimo Imana ibampere umugisha amazina yanjye ni nayo ngayo nibyana William uyu mugabo mureba hanga ni muramu wanjye ndi musaza w'uriya mugore we abatari banzi ndagira ngo munde mumenye utari mutarajya mute yizire mwihere nka wibare kutabarisha umugabo wawe bibaro bibi burya rero hari umugore ukubarisha nabi akakubarisha nabi akanagutomeza ukagenda ubaye intoki waba uri no mu nzira ukagenda ubari imwe ebyiri eshatu wibare kutambarisha nabi kandi wibare kandi wibare kumbera ambasada muzima deni muhindukire mureba hariya muri video maze umereze n'akazindaro muze Dore nabona abana sanyina muhagurikiye ho gakye babarebeho. Abazanye n'umusaza byano ni muhagurikiye tubashimire maze mujye mushimira abantu mubakomera mashi
baba bavuye kure baje gutaha ubwo ngo murabonye Silvia wowe wungutiye kugenda dera bwo ngaho hariyo muri amukazi wawe hariyo muri amuhari n'utajya kwaramutse ibyo nibaza bikoreba yanyuza akazi n'akanya. Okay, kamera chairman musaza ngo nyuma yawe amazina ni Rukundo na Mane nige chairman uyu munsi ubu bukwe bwacu abo twakoranye n'aba ngaba n'ukuri badushyizemo ikizere kugira ngo dukore uyu munsi nubwo tuwenda tuvugiye hagati nangwa se duherutse ariko ibyo aribyo byose twagerageje gukora nuba mudushima ibyagenze neza mubidushimire kandi bitagenze neza mubigayire mutsinzi yaza kererewe kuko niwe waje kumanywa wenda kaburamo niwe wagakoze gose ahandi ngira ngo nibyo ngibyo n'ukuri niko twagejeho gukora Imana ibahereza umugisha ngira ngo aho ngaho mvuyayo reka nshima abantu abatashye ubukwe nshimye abatashye ubukwe n'ukuri badutahiye ubukwe nshimye abatashye ubukwe mwese abantu batwereye ka muhanda nshimye abadushyingiye umuryango wakwe bavuga turabushimye mwibare Imana ibahereza umugisha mwibare kudukunda mwibare kutwakira neza ejo mwibare kutwubahiriza mukatwakira neza Imana ibahereza umugisha abantu mwese n'ukuri mwibare reka ngarukye kuri kamuhanda kamuhanda uyu munsi nitwenye babareho gatoya organizing committee utenda kuvuga garukye yicari abamwe benshi bari bavuze no kuvuga maze barumunabe n'abakuru bene muguma barumunabe uwenda kuvuga guma je mbuvuka mu byukuri kamuhanda ni muri umuna wanje reka shime kamuhanda n'umuryango we na gihanuka n'abacyara babo gihanuka wibare ndabwira gihanuka gihanuka wibare kuba mukuru wacu neza abo bagabo n'abega twebwe turaba abantu ariko mu byukuri duturanye imyaka nka 30 n'iyenda babana tubabyaye duturanye gihanuka wibare kuba utarigeze ntambara nangwa nyamirinda kuba bafite inkovu yawe wibare kuba mukuru wacu neza wibare kuturera neza wibare ntabwo twigeze dukubitira abantu busa kandi ibyo bihe byacu umuntu yatwazaga undi igituga akamutwara akamunagiriya ariko gihanuka yaratubuza agatayo maryo ntabwo nyashaka gihanuka wibare kutubera mukuru wacu neza kamuhanda wibare wibare kamuhanda kamuhanda agira ibintu nka bitatu kamuhanda wibare gukunda abana b'abantu kamuhanda wibare gukunda abana bacu kamuhanda wibare kubyinirira abana kamuhanda wibare Imana iguhereza umugisha mu byukuri kamuhanda yindukira urebe imyaka ni myinshi tuvuye indimwe ariko mwese mubyumve tuvuye indimwe neza kamuhanda wibuke jya najyanuka imyaka yo twaturanye duturana neza uraza rusanganwa nawe na kamuhanda na mubibonye namwe mukora neza n'abacyara banyu n'ibibare Silvia na Peace ni mwibare Vanessa na Karen ni mwibare kubera yuko abo ngabo mwabategetse neza kamuhanda urabizi imyaka tuhanye inka nyinshi good tuhanye inka nyinshi nubu mfite inka yawe nakubanje inkurongora duhanye inka ngira ngo ngamukaga nakubanje inkurongora dukomeza duhana reka nkuhere umwana inka umuhungu wanjye ingoga zawe good neza sega ingoga zawe wibare Imana iguhe umugisha bazamwigisha gucuruza kamuhanda Imana ishimwe amazina ni Muhindi Rutanana kamuhanda ni inshuti yanjye ngaruka hanga Muhindi kamera zikurebe ndashima Imana kubwo uyu munsi ubukwe bw'umwana wa kamuhanda kamuhanda ni inshuti yanjye twatandiganye kera duhanye inka nka mukaga nangwa umunani ndagukunda wa musinga wagumanye nkawe kamuhanda ndagukunda n'urugo rwawe nakoze ibishoboka twasavinze abantu bagutahiye ubukwe ikirugwara cyacite ubutaka bwakuze twasavinze tuvuyeho dushya amaboko kamuhanda wibare gukunda abantu bose mwaye inka nyagutumwa nimunyemerere mureke kuramukanyiza mu kidari byo zamvukwe nimureke kuramukanyiza mu kidari byo byicubukwe tubireke Je ndashima Imana rekare ndashima Imana ishije kuva umunsi nk'uyu watumwebaze ndashima Imana Joji na Sylvie Je baranyita Mushayija Geoffrey nigiye muhungu mukuru muri uru rugo Joji ndagushima mu mpamvu nk'eshatu ikibaye muri famile yacu ni ngombwa ugomba kutwihanganisha uko byaba bimeze kose ugomba kuduhagarara inyuma muri kimwe cyose Joji wampaye inka nyiri umwana ntabwo nzabyibagirwa amagara yanjye nari mfite imyaka 12 umbaza inyana y'ikiroko ntabwo nzayibagirwa Joji umpaye inka kabiri mwituye rimwe iyindi niba warayindaze ni wowe ubizi
nakuraga ndayishaka nta kibazo cyojo waranyendereje umbanje nka nako aravuga nako aranditana kamendere cyogi cyojo yaranyendereje umbanje nka ari muto ari muri umuna wanje mu bukwe bwanje mushito wanje cyojo icyo ndibugukorere nenda guhereza inyana iruti yo wamaye nakongeraho ni sene kuko ndabona zikundu randusha ko nizo muryango ga ngaduhendereremo urahendere Fred Mugabo inganya haye tumwebaze yogi uraza guhana na mwene wanyu ubundi kurara hari araza kubaganira nawe ako se yo kuseka nk'ufite sene mereza umutwaro tere nokuri iki gitwenge gifite sene nurese kugasa nk'ufite sene nagupfayo Imana ishimwe ndashimye Imana tigeze kuri uyu munsi w'ubwo bwa murumuna wanje Imana ishimwe byamazina bari ntakagenza nduwa ya dudu ndumuzi kora amafaranga George uhana data ako nagashoboye kuza yararwaye abari mu rugo none murumuna wanje mubanje inka good very good kamere imwana we Imana ishimwe cyane banza wigire wo uvuga abanga barebe muri Imana ishimwe cyane amen ndashimye Imana dushye ku munsi mwiza nk'uyu ndashimye Imana dushye ku bwo bwa cyojo muri umuna wanje ndashimye ababyeyi banje George na baba nabandi mwibere kutubera ababyeyi beza amazana tumukunde Fred ndo mwana wa baba ndo umwega ndo ngikurikira sasa ndashimye abantu mwatahi bukwe ndashimye abantu baturitse impande n'impande ndashimye n'abantu baturitse wacu cyenkwazi baze kutahera ubukwe Sam horo mpaguruke muvubira abantu bareba baza badukurikiye Nashima nabantu bavuye Kampala bahishije mushiki wanje abari mu mwana wa Ndamira Samwiri Sauro mwibare cyane ndabashimye Cyojo nenda guhereza nka bamwe gusa nka ruhanga uvuye muhinga ka ruhanga banje Good No Hanyuma ni munyemerere ndenda kwakira base wabo batavuze bandi barimo musaza gihanuka abandi ni munyemerere nago ndi buvuge ngo izina nango izina muza na benda kuvuga base wabo bavuze umwana ndamira ari hehe baranyibutsa umwana wa Samuel Saul ari ubukwe bwanyu ni iminsi ngahe iminsi 12 kwa 11 ubukwe kwa ndamira Samuel ndamira hariya gapecyariye ni gapecye ni budimbo Aha muzatayi buko arashakira abahungu be bombi Kwefuga rwa mashaka vaya Amazina ni byangwa mu Godfrey Ndise wabo uyu mwana Gende mukuru wa Kamuhanda girango nicyo gituma banyerereje gushyiraho kundi mukuru wa Kamuhanda yababwiye kwanduta Kamuhanda uyu navutse mu gitondo avuka nyijoro Ubwo se na simuruta girango nicyo mwanyerereje Nshimiye aba bantu badushyingiye mwibare kuduhera umwana umugore mbashimye cyane nange uyu ni umwana wanjye jyewe ndi umusita ariko ndi mwishywa wabega Kamuhanda uyu ise yarari marume mama ni wa wamukurikiraga hose ni nyirasenye kandi mu buzare se wa Kamuhanda yambanje nka mfite imyaka ibiri ngiye gukura nsanga ishyikije nka mushaka Kamuhanda picking ubushuti bwanjye na se bampereza inkubwo nikundira muri babyara banjye cyane na bamarume nka ruteturi y'ugihari ndabakunda cyane kuko ntago bankoze isoni nicyo urebera Kamuhanda nkuremeraho ubu amambere wambwiye kundusha ndari wawe uhamagara umwana tubagira tukiryamye kuko nari nakwishimira nyine ndakurusha urahuti uko kwiyo ndayi wawe kari wowe ubyuka kuko kunyereka ko wananze kubyara n'uyu munsi urabinyemeje kuko ubonye umukazana mfite umwana w'imyaka 10 n'uyu ubwo koko ariko myaka ndamuruta ubibindi byose ndeme yarabindusha nta kindi Kamuhanda icyanzanyeje guhereza inka neza kamere banzu herejire wahamagaye mereza ka Kamuhanda zaka duhereza inguyu amazina ni kwefuga rwa mashaka iwacu ni cyenkwanzi umusaza yaguhereje inka Kamuhanda very good nawe murumuna wanjye nguhereje inka very good mereza kazindaro inga zihari nago zikerererwa ndashimira imana itugeje mu biro by'umwana wacu imana ishimwe cyane hajyoje umugore
arongo yari umwana kamuhari umureba akoze ikintu kizima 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 cy'Imana yamuhaye kamuhari arongo afite imyaka 10 na mukaga ngira ngo n'abana be n'ubarangana uyu mugore we nijye wamurambagije asangana kamuhari nka 20 mani shimwe cyane kamuhari ugize neza ukoze icyo nagukoreye nabwo kuba ufite umwana kuba ufite ibintu ntushakire umwana wawe nabwo kuba ufite ibintu ntushakire umwana wawe akiri muto ni ibintu byitangaza n'urungo nkiri muto ye n'uba bana banje ndangana nabo ndatarakiriho kamuhari yashatse data amaze gupfa maze imvuriraje muze dutumwe yafuye abantu bagira Rwanda rushya wa mwana urushya yafuye abantu bagira Rwanda data dusize turabana bane b'abahungu n'ubu twacyariho Imana ishimwe twese niko tuhari turubatse dufite amago kamuhari wibare gukora ikintu kizima kizima wibare kutayobana n'aba bagabo wibare kutayobana no kwefuga muturanye mukakora ikintu kimwe kikaba cyiza kikanezeza buri muntu wese mwibare cyane niko abantu bagira data dutuse turabana bane baba hungu turabana n'abagore batatu bari kusimuka ngo ngiye aha iyi nya ndebi ko ndaga kuvuga ndeba kuri Sylvie yawe ngo kaje ku Sylvie nige wo murambagisha n'umurambagisha nage guhemba umugore wanje bwera ndamureba igihe mvuye yo ntimaze guhemba umugore kitangaha mbasaze baba bari mutse bacyura gatarama hari kamana ati ndashaka umugore ntiruka nkuje kwa rwihandagaza nibakwereka abana bahacyuye bakwereka umukobwa ureba umukobwa nti rukumbaga zagutwara aragenda ajyayo ashaje asinywa tiruka nka mugitonduje umusabe ndiruka kamana twatumaze kugabana inka buri mwa amaze kubona inka ze kamana afite inka 30 ajye kuva mu bukwe cyangwa abasigaye inka 20 abantu batagiye Rwanda basigaye abantu bacu bari bakiri muri iyi si kamusizina rwanya mugabo bavuye munsi nibo twasiganye hariya na karokoro dusigara hakurya hariya nari hakurya hariya abo bantu bamuhaye inka 30 kamuhari yavukanye mu maraso meza bamuha inka 30 inka zirongera zisubira mu rugo none ashakiye umwana we wa mwana we gushaka wihanganira umugore nawe akakwihanganira isuyu yikoreye uru rugo afite abashiki bafite umukecuru we yikoreye urugo afite imyaka 15 ashaka ibintu bibaho nibyo byo mureba nawe uzakora byose yakoze maze nanjye akazindira kandi kamuhanda wibare nguhaye inka akazindira sinyangira ukavugiraho umwanya munini cyane okay bashiki b'umwana nimuze abaturutse Kampala maze muze muvuge muco hanyuma ubuko bundi buracanga zibaye isaha 11 ararenga yitakika ebyiri gusa ariko abantu bahagurutse abantu babenda ngo ubukwe tubukore ishazi ingahe 11 mwahagurutse mbukwe bwa mugenzi wanyu deka mereza abangaba bavuge kamuha nubwo bababwira icyabahagurukije kitarabavamo mana yacu nishimwe cyane amazina yanjye nitwa Kasande kambanza nshimwe buri umwe wese watashe ubukwe bwa tumwebaze ndashimira mwese babashije kugera hano kuri uyu munsi dadi wibare kudukunda cyane dadi ni umubyeyi uhuza buri mwana wese dadi wibare kubw'icyo tumwebaze wumvire dadi nicyo nakubwira nta kindi kandi nawe ukomeze urundanye bashiki bawe nk'uko dadi abikora utazaturekwa nangu twibagirwe ejo ngo yuko turi abakobwa turi bashiki bawe dadi ndagukunda cyane dadi sinzi icyo navuga dadi ubayeho ku bwacu dadi ubanye natwe mu bibazo byose nago mfite icyo ndi buvuge ngo nangwa nsigeyo dadi ubaye umubyeyi mwiza imana ikumere umugisha dadi nacyo